Reka rero tugaruke hano ku rupapuro rw'ibanze turebe bimwe mu bihari nari nababwiye ko tuzongera kugarukaho. Ndagira ngo turebe ahanditse inguzanyo zatanzwe. Nuvuga ngo iyo dukanze ahangaha dushobora kubona incamake y'inguzanyo zatanzwe. Urabona ko dufite inguzanyo z'abantu batatu, Agnesi, Jacqueline na Placide. Aba ni abantu baturimo inguzanyo. Dukanze kuri buri muntu tugakanda yenda kuri Placide turahita tubona inguzanyo y'ubuhinzi tumwe twamuhaye mu ntangiriro ni mu 75% twamuhaye ku 10%, hanyuma aya turimo akaba ari mu 82,500. Dushobora no kureba ibyisumbuyeho ibikorwa byabaye ku nguzanyo n'igihe twayamuhereye inama nimero 15 nubwo twamuhaye inguzanyo, hanyuma n'inyungu nyine nibwo yabonetse mu nama ya 15. Icyo ni kimwe mu byo dushobora kubona inguzanyo zatanzwe. Kubara imigabane y'abanyamuryango tube tubyihoreye, turaza kwagaruka nyuma. Dushobora kubona itsinda. Ku itsinda iyo dukanzeho tubona iki? Iyo dukanze ku itsinda tubona incamake. Amafaranga asigaye mu gasanduku ni 49,330. Tukabona n'imyenda abantu baturimo imyenda. Hanyuma imigabane yaguzwe yose, ibintu byose, ikigega cy'ingoboka, inguzanyo zatanzwe kugeza ubu, ibihano byose byakusanyijwe, ibyo byose dushobora kubibona. Hejuru gatoya imbere handitse amakuru ku kigega, hari amakuru y'itsinda. Amakuru y'itsinda turahabona ya kode y'itsinda nahoze mbabwira cyangwa nimero y'itsinda, tubone n'andi makuru. Hari agakaramu hose nk'uko nabibabwiye bisobanuye ko dushobora kugira gute gukosora. Niba rero dushaka gukosora, reka tuvuge ko itsinda ryacu ritari ryanditse, none uyu munsi ryiyandikishije ku biro by'akagari, baduhaye na nimero yenda yitwa Tata, sibyo? Hanyuma tukabika tugakomeza ubwo tuba dukosoye. Nagira ngo rero dukomeze tureba ni ibindi biri hano ku rupapuro rw'intangiriro. Ikindi kiri ku rupapuro rw'intangiriro ni abanyamuryango. Abanyamuryango iyo dukanze ku banyamuryango turabona liste y'abanyamuryango. Twahita nk'umunyamuryango umwe, tugahita tubona incamake, ubwizigame bwe, ikigega cy'ingoboka asigaye atarishyura, hanyuma inguzanyo zatanzwe kugeza uyu munsi, ibihano byose byakusanyijwe kuri uwo munyamuryango. Dushobora no kubona amakuru y'umunyamuryango ku giti cye, ari naho dushobora gukosora. Reka tuvuge ko umunyamuryango nta nimero ya telefone yari afite, none arayibonye hano irimo cyakoze, yenda ariko yari yanditse nabi. Reka dukosore hanyuma dukomeze. Ibi byose ni ibintu umuntu irangamuntu bayibye ushobora gukosora. Turabona ahanditse amategeko y'itsinda. Aha dushobora kureba amategeko yose y'itsinda, tukayareba guhera ku rya mbere, tukiyibutsa tukareba ko niyo amategeko y'itsinda twashyizemo ariyo koko itsinda ryacu rigenderaho. Urakoze cyane.